Nyiringanzo numwanya mwiza wo kuvuga amateka y'imbitse y'abahanzi bo hambere. Dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira. Yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye. Abahanzi bo hambere nibubahwe bahabwa agaciro. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Isaha ya Nyiringanzo. Nyiringanzo ni umwanya mwiza wo kuvuga amateka y'abahanzi. Abahanzi bo hambere bahabwa agaciro kandi bubahwe. Dusigasira ibihangano byabo kugira ngo bitazimira. Mu kiganiro impamba y'umunsi, uyu munsi turi kumwe n'umwana wa Nigaba Vincent, ni umuhanzi waririmbye indirimbo nyinshi nziza cyane. Noneho tugiye kumwakira. Indirimbo yubatse izina cyane, imeze nk'ikirango kuri we, ni indirimbo abantu benshi bakunda gusubiramo, nyimara ntibabasobanukiwe n'ibyo wenda navuga, ariko ni indirimbo nziza cyane. Iyi ngiya yise Izuba Rirarenze, ariko ubwo tugiye kumwakira mu kanya gato, mu masegonda make cyane, kugira ngo abantu babe bamwibuka. Iyi ndirimbo ishobora kuranga u Rwanda aho waba uri hose, yaba mu bihugu bya hehe. Iyo uyumvise uhita wibuka igihugu cyawe, kuko nta handi hantu izuba rirenga gutya inka zigataha kuriya nko mu Rwanda. Nigaba Vincent. Abimuhira bari hanagura icyo ya mugahanga dorumunsuraje. Nabibemereye kenshi kandi no ku mbuga nkoranyambaga ubutumwa ni bwinshi bwamaze kuhagera kubera uyu muhanzi tugiye kumenya amateka ye. Kuri telefone rero ndi kumwe n'umugabo. Alo, muraho? Muraho neza? Muraho. Uraho urakomeye cyane? Ndaho meze neza. Corona bimeze bitera? Corona turimo kwitwaranya mu buryo bushobotse. Kwagira ngo uraryamye se? Reka reka mbitere. Uraho urakomeye uri kuyirinda nabi corona? No gukora ibishoboka byose. Ubwo rero uratangira utwibwira rero icyo nicyo cya mbere ku mazina yawe. Nitwa Nigaba Honore. Witwa Nigaba Honore. Abandi umuhungu wa Nigaba. Nigaba Honore ni umuhungu wa Nigaba Vincent. Yego. Ubwo rero noneho turagushimiye cyane. Nigaba Honore, umuntu ahita anakubaza n'imyaka ufite wenda niba nta kibazo byagutera, kuko kugira ngo noneho twumve umuntu tugiye no kuganira. Honore, imyaka 42. 42. Ndagira ngo rero dufashe kuganira kuri wongera ijwi, ariko kugira ngo amajwi tugiye kuganira kuno muhanzi n'umubyeyi wawe. Yego. Uyu muhanzi ubundi yavukiye hehe? Yavukiye ahoze ari Butare, ari nka prefecture ya Butare muri komine ya Kibaye. Ubu Kigali mu majyepfo, akarere ka Gisagara. Ubu ni muri Gisagara? Muri komine Kibaye. Gisagara ndahabona aho za Kibaye koko.
ubwo yavutse muhe mwaka niga bavenza yavutse mu gihe cy'umwaka 1952 52 yari mwene nde yari mwene nurusanzwe deni nurusanzwe deri nyina makuba Therese yego ubwo dushatse twita tuvuga noneho igihe yatahiye nawe yatashye muri igihe cy'umwaka 1994 kwa kane muri Jenoside yakorewe Abatutsi ababyeyi be ubwo ndavuga nyogokuru wawe ndetse na sogokuru wawe nabo baratabarutse bombi ni muri icyo gihe n'ubundi oya na ni nyuma gatoya umwe ni imbere gatoya ndi nyuma gatoya niga bavensa rero ubwo yaba yaravutse nko mu bavandimwe bangahe uvutse mu bavandimwe barindwi ehe avukado umwana wa gatandatu wakani hari abandi baba bariho bane bariho ubundi niga bavense ubundi muri Kigali yaratuye hehe muri Kigali yatuye muri Nyarugenge kera hari muri cyahafi ariko ubu ni mu murenge wa Gitega muri Gitega ubu nawe niho utuye kuko ariho mu rugo nanjye niho ntuye ubwo bishatse kuvuga ko reka tugere ku buhanzi bwe wenda bufite aho bukomoka wenda mu bantu mu muryango wanyu ukuntu mbizi nta muntu wo mu muryango nzu yaba bukomoraho gusa yatangiye gucuranga ari mutoya mu makuru ba makiri mutoya yacurangaga gitari yego yatangiye acuranga zimwe bikorera mu mbaho abana agize hejuru muri segonderi atangira kubona noneho yikoze yego akajya yikina gusa ariko nta mu muryango nta wundi muntu nzi yakomoyeho aho rero birahita bitujyana ku mashuri yize rero niga ba Vincent yize hehe amashuri abanza yisumbuye niba arayize yayize hehe amashuri abanza yayize aho nyine ahahoze ari muri Kibayi za Gisagara ubungubu ngo muri Gisagara ubungubu ariyo twita Gisagara ubu nago nkumva neza ikibaye ikomeza turi kukumva ubwo ni muri Gisagara yego ubu ni muri Gisagara yayize mu ishuri ribanza rya Magi niko baryitaga mu ishuri ribanza rya Magi yego ari mu 6 umwaka wa 7 awiga ubayita ngo ni umwaka wa preparatoire awiga afitaga mugombo icyo gihe arangiza muri mu gihe cy'umwaka 1936 ayisumbuye akomereza muri groupe scolaire officiel de Butare yari umuhanga cyane umuntu yagiye kwiga muri officiel icyo gihe ntabwo amenye ibyo yize icyo gihe muri officiel de Butare yagiye mu bintu byitwa agronomi ikintu ntazi neza niba icyo gihe yari agronomi na ubuhinzi n'ubworozi ariko yize muri agronomi kuko yakomeje gukora nyuma yabo ahanini aha ubwo urashaka kuvuga ko n'akazi yakoraga yakoze ako kazi kunyine ku bwa agronomi oya ntabwo ariko yakoze gusa yagiye ahinduranya kuko nyuma yo kwiga aho muri groupe officiel de Butare yaje kujya kwiga mu Bufaransa yagiye kwiga no mu Bufaransa yiga no muri Amerika no muri Amerika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yego ku buryo mu kazi yagiye akora nubwo yakoze ahantu hakeya nk'abiri ndumva ni hatatu ni hehe na hehe yabanje gukora ahantu bita
muri université radiophonique de Gitarama. Nakirangi muri secondaire. Yego. Nyuma yabwo ndumva ari bwagiye kwiga mu Faransa. Ndetse akora muri biro pédagogique muri ministeri y'ubuzima y'uburezi. Yego. Muri biro pédagogique urumva nubwo yari magorinoma ariko abanza yaritaga ku bintu by'amasomo yerekeranye n'ubuhinzi. Yego. Mu kuyategura kuko abanza ari ibiro byateguraga amasomo. Noneho jenoside yabaye akora iki? Jenoside yabaye adakora kuko muri aho muri biro pédagogique baje kumwirukana ngo ni icyitso bamwambura n'uburenganzira bwo gukora muri leta. Aricara ageze aho akora mu mushinga muri proje mu mushinga witwaga Adzari. Adzari ni umushinga wafashaga abartisi abanyamyuga. Yego. Naho biramukurikirana baramuhagarika. Nukuba jenoside yabaye atangiye kwikorera gusa sinasobanukirwaga uburyo yikoreragamo. Ariko yatangiye kwikorera. Yego. Jenoside yamutanze yikorera. Noneho bwo ibyo ubuhanzi bw'uko bwaje wenda ubwo ngubwo byo turaba tubiretse kuko urumva ko wanabisubije. N'amashuri yize ubwo urayatubwiye. Noneho tugiye kugira igihe hashingiye urugo, yarushinze ryari, yarushinganye n'andi? Yashinze urugo ntabwo nari mpari. Birumvikana. Yarushinze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na karindwi. Arushingana na Nyirandagije Imana Epiphany. Ari we mama wawe? Hari indirimbo waba uzi wenda yaba yararirimbye nka mama wawe mu ndirimbo ze? Iryo banga urumva ntabwo ari kubimenera. Wenda bakaba baravugaga muri bato. Oya, abantu benshi barazivuze kuko arimo niyo ngo nkiriya ngo duhurire mu mpinga y'umusozi izuba rirarinze. Hari ukuntu harimo akantu nyine wumva kabivuga karimo. Ariko gusa iyo ukurikiranye harimo nk'eshatu zenda kuvuga ubuzima bwabo. Yego. Ariko ntabwo yigeze ibyo banga bimenera. Birumvikana. Reka noneho urihangana gatoya ducisho nk'indirimbo kugira ngo abantu bataza no kurambirwa bumve zimwe mu ndirimbo z'uno mugabo rwose ari we papa wawe n'umubyeyi wawe. Ubu turagaruka mu kanya gato cyane. Yego, warakoze cyane. Reka twumve iyitwa Nyaruka Nyarukirayo. Nyaruka Nyarukirayo, ejo utumutima wagukunze urakumbuye uzaze ejo. Nanone ubwo turacyakomeza rero twumva amateka ya Niyigaba Vincent ku murongo wa telefone, kandi turacyari kumwe na Niyigaba Honore, ni umuhungu wa Niyigaba Vincent. Honore, turacyari kumwe? Yego, turi kumwe. Noneho twari tugeze, noneho turacyakomeza tunaganira, tugeze nko kubana, abana bakomoka kuri Niyigaba Vincent ni bangahe? Ni bangahe bariho? Yabyaye abana batatu. Yego, yego. Ubu hariho babiri, njyewe na mushiki wanjye. Mushiki wawe nawe arahari? Yarashatse ubwo, birumvikana?
yarashaka eh reka tugere ku bihangano bya Niga Bavensa ibihangano bya Niga Bavensa hano dufite indirimbo zingahe hari niyo na inarisiye ariko waje kumbwira ko atariye iyo umugore yigendeye izuba rirarenze hakaba nkubwira ikese nkubwira ikishenge yanze gutamba igire nte nanyarukanya rukirayo haba hariho n'izindi wende zirenze ingi wowe wabuzi zirahari wenda rizo nta ntibuka ariko zirahari kuko ntabwo arize gusa arimo nk'iyo nibuka imwe itarimo yari mu gifaransa yitwa La Vie est une école La Vie est une école iyo ndirimbo haba hari abantu bayimenyera iyo ndirimbo nayishakishije nta ariko ntabwo ndabibona wagiye kuri radio nkuru se uranabaza nibura nagiye kuri radio bampa CD gusa nagize ibyago nyitiza ubuntu ngo azikopiye ariko arayibura uwo muntu ninde ngo tumushake ahubwo tumushakisha uruhindu haba hariho izo tudafite hano nkurikije izo izo nkubwiye nta ndabiriho kuko zari zirenze zirindwi kuko izo n'eshatu bakongera radio la kimwe kore ikaba zirindwi kandi hano hari eshanu gusa hari eshanu yego kuko imwe twasanze atariye zirindwi ubwo ni ukuvuga ngo zari ziri kuri album imwe oya kuko yagendaga azicamo ibice numva zari nko kuri album ebyiri kuko hari izindi ntibuka njyewe ariko ziri hejuru y'icumi ndirimbo yaratwe ziri hejuru y'icumi ziri hamwe noneho twe tuvuze nko ku bana be abana be mu bana be nta n'umwe wenda wakurikije inganzo ye ubwo ni wowe ndetse na mushiki wawe ni wowe bahari ni mwe tubaza njye nabigerageje nkiri umwana ubwana bwagiye ntangira ncuranga ntangira ncuranga gitari ncuranga umwirongi nangiye kwiga ubwo nari umwana ntari natangiye na segonderi nagiye segonderi sinongera kubona akazi yo kuzajya mbona ibyo bikoresho yego ubanza cyatumye mutazi bicika ariko n'ijwi ntaryo yansigiye ntaryo yagusigiye ku buryo utaririmba nk'indirimbo ye ntabwo indirimbo ye namusebeje ntabwo wayitinyuka indirimbo ye yose wenda kuyiririmba bisanzwe ijwi ryanjye ntabwo ryaririmba nkawe nabeshe ariko gusa nagerageza ahubwo ibintu byo bya production wowe bigera aho ntabwo nidashinzwe kumutanshi nibyo ariko nibyo nari ngiye kugerageza mushiki wanjye nawe akunda kuririmba ariko nta kintu ntabwo ari bigize umwuga mbese gusa hari mubyara wanjye wabigerageje sibyo kandi sawe ujya gutangira kwiga we yagerageje gusohora indirimbo noneho ariko atajya kwiga abitariki nihe ndirimbo wenda y'umwihariko wenda nko ku muryango wanyu ku buryo iyo mwumvise nk'umuntu wenda ari kuyisubiramo cyangwa akayiririmba wenda akanayica wenda bikaba byakubabaza cyangwa ukumva bigukoza ahantu urebye akenshi bakunda gusubiramo izuba rirarenze izuba rirarenze yabaye insitari yaramenyekanye cyane izuba rirarenze hari igihe bayica barimo kwisubiramo bose ukumva agahinda karakwishe nta muntu wari wabwira uti nk'ibyo bintu muba murimo ni ibiki ikibazo ntabwo ndamenya ntabwo ndabasha gufata kontakiti z'umuntu byibuze asubiyemo nabi nta muntu n'umwe mu basubiramo indirimbo z'umubyeyi wawe nta n'umwe wari wakuza kukubwira ngo indirimbo ndashaka kwisubiramo cyangwa bagushake nk'uko twagushatse natwe nta n'umwe pe njya kumva nkumva iciye kuri radiyo ntabwo ari umuntu ubimbwiye ati iciye kuri radiyo niyi ati
barimo kwisubiramo kumva yisubiyemo nabi umuntu ndiye mbiye cyo kwizagiyo no mukaje muri kiganiro harantu nari ndimo kuyumva nabwo iyo ngiyo no bundi zobarira renze irandirimbo yaragowe noneho hari indirimbo afite nanone yitwa yanze gutambigire nti niki indirimbo nanone wenda uyiziho wenda niba warigize uyumva amateka yayo yakakaririmbo hari cyo uyiziho na ikinyizo tanuko bashaka komantere nyinshi abantu bagatekereza ko umugore wari we mama ehe ariko byagenze kugira ngo amurongore ariko sibyo ni abahanzi ntabwo bamenyana bakore inspiration sinzanabikuye kibonde hari umuntu byabayeho akabiririmba ariko ntabwo bimwerekeye reka noneho tureke abantu bayumve nawe tuyumvane ubwo tureta twongera tugaruka mu kanya tunasoza noneho kino kiganiro cyacu yego urakoze cyane icyambabaje nuko ntahise mbibwiri wacu yanze gutaha mugire nte yanze gutaha nigire nte noneho wenda dusoza hari abantu benshi biganiye ibihangano hari abakunzi bakunze ibi bihangano by'uno musaza ni nk'iki wasaba umuryango nyarwanda umuryango nyarwanda nawusaba ni ugukomeza gukunda ibihangano by'aba basaza harimo n'izi z'umusaza yego bakana gufasha gukomeza gusigasira ibyo bihangano byabo ku buryo bitangirika kuko hari ukuntu abantu bagenda babihindurira umwimerere wenda kera bikazaba byarataye umwimerere n'ikirinde wenda mbere ko dusoza reka dusome bumwe mu butumwa cyangwa twakira abantu bake wenda bagira nk'icyo bakubaza hari umuntu yavuze ati komera beni nitwa Pascal ni Pascal wo mu gakinjiro nyiri mivero ati twishimye kuba ubuhanzi wacu niga ba Vincent ati yaduhaga urukundo turabana yatwigishaga gucuranga yatweduturanye ubwo yari yabishyizeho mbere kuko yavuga ati ese koko Honore yaba gihari koko na mushiki we none ubwo Honore tugize amahirwe ko ari wowe Honore arahari kandi Honore reka ndebe umwe mu butumwa nanone undo yitwa Ngaruye Jeanne Pomusene kuri Facebook ati salut Beni uyu mugabo yari afite ubuhanga ati nta ndirimbo mu Rwanda irimo ubuhanga bwinshi nk'indirimbo izuba rirarenze uzi uko nyumva nkagira ngo irimo ibiryo uri kubyumva reka rero Honore tugushimire kuri iki kiganiro cyiza tugiranye sinzi niba hari ikindi warenzaho mbere yuko dusoza iki kiganiro cyacu namwe ndabashimiye cyane ku bw'uyu mwanya mumpaye ndashimira n'abaduteze amatwi kuko ashobora kuba hari n'abantu ku mugani nk'uburangije kuvuga ashobora kuba batari bafite amakuru bakajya bazumva zinahinduye nabi ndabashimiye rero ku bw'uyu mwanya mumpaye yego mbize kandi abakunzi b'ibihangano bye ko ngiye gushyiramo imbaraga uburyo zibona zabuze twashobora kuzibona nibura maze uramuke kandi Imana ikomeze kurinde corona namwe barinde urakagira Imana n'imangazini urakagira n'ibifaranga byinshi n'amahoro yego urakoze cyane n'abatwumva bose yego ushaka umwifuza hafi yawe